Benshi baramukunze, abandi baraye amajoro, abandi baryamye bitinze, abandi bibye amafaranga ababyeyi babo, abandi barabeshye, abandi bakoze amakosa atandukanye, ariko kugira ngo babashe kureba agasobanuye. Twaramukunze, twamukunze muri filimi nyinshi zitandukanye, twamukundiye ijwi rye, twamukundiye uburyo asobanura neza, ndetse nk'ibyo bidahagije, byarenze u Rwanda, bifata n'imbibi z'u Rwanda. Ubwo ndavuga mu mahanga. Yafashe igice kinini cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo, yafashe igice kinini cy'i Burundi, yafashe igice kinini cya Uganda ndetse muri Tanzania. Nk'aho ibyo bidahagije, umuntu wese wumva Ikinyarwanda, ururimi rw'Ikinyarwanda, ukunda filimi cyangwa se agasobanuye muri rusange, yamukoze ku mutima, yaramukunze. Uwo nta wundi, yitwa Sankara da Premier. Uyu munsi mu kiganiro One Step Show, Queen Bane, nanjye ngenda nkurushaho kugenda nkubwira ubuzima bwe butangaje, ibintu byinshi utamumenyeho cyangwa se ibintu wifuza kumumenyaho. Ni gute yinjiye muri kariyeri ya sinema? Ni gute yarangije amashuri akajya gusobanura filimi? Mbese avukana n'abandi? Ni abahe bamwe bamuhaye motivation kugira ngo ajye mu gasobanuye? Wowe cyangwa se wakora subscribe hasi kugira ngo ujye ubasha kubana nanjye.